Haleluya, haleluya, Yesu Kristo ashimwe, ndabasuje mu izina rya Yesu, abo tubana mu bihe byose byo gusenga buri gihe, aka ka mwanya tubanje Imana hose muri byose tuyihereje icyubahiro, Imana ishimwe, turavuze ngo Imana itubanzirize aho tutabasha kugera, Imana ihabwe icyubahiro, Imana yongere yigaragaze uyu munsi, uhure n'Imana, Imana ikugire neza, zamura kwizera kwawe, ongera urebe iby'imirimo itangaje Imana yakoze. Icyo kibazo ufite uyu munsi ntago aricyo cyayinanira, usabwa kwizera Imana, usabwa kongerera kugirira Imana icyizere. Nyemerera dushime Imana. Aka mwanya uri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Turacyari mu bihe byiza byo gusenga. Iki cyumweru twihaye intego igira iti ufite umutima wizera niwe ugera kure. Imana ishimwe. Umuntu ufite umutima wizera Imana, umuntu ufite umutima wiringira Imana, umuntu ufite umutima wo gushaka Imana, umuntu uzi neza yuko Imana ishobora byose ku buzima bwe, umuntu uzi yuko Imana ifite imbaraga ziri hejuru y'izindi mbaraga, uwo nguwo niwe ugera kure agasingira amasezerano, akabasha kugera mu byo yavuganye n'Imana, akabasha kuba mu kw'Imana nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Imana ishimwe. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Reka dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Dukomeje kuba mu bihe byo gusenga twumva icyo Imana ivuga ku mutima wizera. Turasoma ibice 29, dusome umurongo wa 11. Imana ishimwe. Tugeze ku murongo wa 12. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo rivuze ngo iki? Ni ijambo abakristo benshi bazi, ijambo ry'Uwiteka Imana ritubwiye ryeruye, riravuze ngo nzi erega nzi ibyo nibwira, nzabagirira ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ni ko Uwiteka avuga. 12, kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. 13, muzanshaka mumbone nimunshakana umutima wanyu wose. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ahangaha aka mwanya hari icyo rikubwiye. Ijambo ry'Imana ritangiye rivuga ngo nzi ibyo, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Imana ishimwe. Iri jambo Yeremiya ni ubuhanuzi yahanuriwe abajyanywe ari imbohe, ni Abayuda n'ab'i Yerusalemu bajyanywe ari imbohe, bajyanwa i Babuloni. Ni ukuvuga bariyo bataguwe neza, bariyo bababaye, bariyo basuhuza umutima, bariyo bategereje Imana yonyine. Nuko ijambo ry'Uwiteka rero rigeze kuri Yeremiya, riramutegeka ngo ababwire, aboherereze iyo mesaje Uwiteka Imana yari yamuhaye. Arababwira rero, Imana irababwira ati nzi ibyo nibwira nzabagirira, si ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Imana irababwira iti nzi ibyo nibwira, nzabagirira ni amahoro si ibibi. Imana ishimwe. Imana aka mwanya izi ibyo yibwira kukugirira ni amahoro si ibibi. Birashoboka ko uri gusuhuza umutima, birashoboka ko ufite amarira, birashoboka ko ubabaye, ariko Imana ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo abantu bibwira ku buzima bwawe. Imana ibyo yibwira, Imana ibyo yiteguye kugukorera ni ibyiza si ibibi. Nubwo abantu bakoze ibibi ariko babikoze nk'abantu, ariko Imana yo ku buzima bwawe yibwira kukugirira ibyiza, ntabwo ari ibibi. Impamvu urirawurizwa n'abantu, impamvu usuhuza umutima ni abantu babikoze, impamvu ubona ushaririwe ni ukubera amaboko y'abantu. Ariko Uwiteka hari icyo avuze ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro, si ibibi. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ngo kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, kugira ngo Imana izagushyitse muri fica, ibyo yavuganye nawe ubone yuko ari iby'ukuri. Niyo mpamvu Imana ikubwiye ngo ni amahoro, si ibibi. Imana ishimwe. Imana aka kamwanya hari n'ibyo yabaye ikoze, hari n'ibimeze nk'umuriro yagiye izimya. Imana ishimwe. Imana ifite ibyo yibwira kukugirira. Nzi ibyo nibwira, nzi ibyo nibwira kubagirira, nzabagirira ni amahoro, si ibibi. Imana ishimwe. Ngo kugira ngo ikurememo umutima, niko Uwiteka avuga. Ngo kandi muzanyambaza. Imana ishimwe, haleluya. Ngo kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Imana ishimwe, haleluya. Reka mbabwire, dusenga Imana ivuga, dusenga Imana yumva. Ngo muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Imana ishimwe. Muzanyambaza. Imana ishimwe. Muzanshaka, muzambona. Imana ishimwe. Muzanshakana umutima wanyu wose. Imana ihabwe icyubahiro. Nakubwiraga ngo umuntu ufite umutima wizera niwe ugera kure. Aya magambo ni amagambo y'ibitsikamiramutima muri aka kamwanya twakiriye. Imana ishimwe cyane. Ngo muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Imana ishimwe cyane. Hari ukugenda usenga Imana, hari ukwambaza Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo ariko nimushakane umutima wanyu wose, hari ukumvirwa n'Imana ngo nzabumvira. Ariko Imana iraryoshye. Imana yumva gusenga, Imana yumva gutaka. Ayiwe, Imana ishimwe cyane. Ngo nimusengane umutima wanyu wose, ngo Imana izabumvira. Imana ishimwe. Ntabwo nzi umutima wawe aka kamwanya, shobora kuba igice kimwe kiri ku Mana, ikindi gitumbiriye umwana w'umuntu. Nagira ngo amaso yawe yose uyahange ku Uwiteka, kuko ijambo ryatubwiye ngo muzanshaka mumbone, muzanshakana umutima wanyu wose. Imana ishimwe. Rirongera riratubwira ngo kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Ahantu ugenda, ahantu ugiye, ibyo urimo byose, ujye ugenda usenga Imana, kuko nayo yiteguye kumva gusenga kwawe, yiteguye kumva gutaka kwawe. Imana ishimwe. Ibi ngibi yabibwiraga abantu bari i Babuloni. Iyo umuntu ari ahantu mu buzima budafatika, mu buzima bw'amarira, mu buzima bwo gusuhuza umutima, ubuzima bwo kutinyagambura, ubuzima kubera ubukene, kubera ubushomeri, kubera kuba uri nyakamwe, kubera mbese ubuzima, icyo gihe Uwiteka ari kuvugana nawe, arakubwiye ngo muzagenda musenga, muzanshaka mumbone, nimunshakane umutima wanyu wose. Imana ishimwe. Icyo usabwa ni uko umutima wawe wose werekeza ku Uwiteka, kuko ijambo intego turimo riratubwira ngo ufite umutima wizera niwe ugera kure. Uragezwa kure n'Imana, uragezwa kure n'imbaraga z'Imana, kuko ijambo ryakubwiye ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro, si ibibi. Imana ishimwe. Imana irabizi. Imana ifite muri plani yayo kukugirira neza, kuguha amahoro. Imana ishimwe. Ariko ubanze wakira amahoro yo mu mutima, ubanze umutima wawe werekeze ku Mana, ubanze ukure amaso ku bintu bituma ukomeza gushyigingirira mu byaha, ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro si ibibi. Imana ikumpera amahoro yo mu mutima, Imana ikugirire neza. Uyu munsi usenga Imana yumve gusenga kwawe. Imana ishimwe cyane. Usengane usengeshe umutima wawe wose. Iyo Imana ikubwiye ngo nimunshakana umutima wanyu wose, Imana iba ishaka kukubwira ko utagomba kwibangikanya n'ibigirwamana. Ufite umutima wizera niwe ugera kure. Shalom, shalom. Imirimo y'Imana.